ariko kwa muganga ibyo bintu barabyanga. Niyo ugiye kwa muganga bakakubwira ngo ukatanye kwabwira ngo hari umuti ngo gutya naguye akati eh ibyo ni biki. Ariko hari abantu benshi utirengeje ko hari abantu benshi babikoresha bigakunda. Gusa inama nakugira ubanze ukurikirana umwana wawe kuva ku kwezi kwa mbere ukurikize inama zose muganga aguha. Niba arakubwiye ngo uzaga ku itariki 10 na zingahe. Kindi ku bantu batwite nagiye na kimwe ki gihagararira ku gukora nyine imibonano. Oya ubyara ukongera ukabyara nkabona nyine nk'umudamu yarabyaye ahisa kurikiza kandi kakiri gato mvuga ego kumana nayo buriya mugabo azabyihanganira ego kuba utwite nacyo na kimwe bangama ushobora ko hari abikozesha ukabyara nukuri nacyo na kimwe utazavuga ngo ngo umenye ngo ukabwira nk'umugabo ngo uramenye ngo umenye ko bambwiye ko nzabyara ngo ejo bundi ngo uramenye oya mugiye uba ufite imbaraga nacyo keretse mugiye wumva nta gatege. Hey guys, mwese mute nise komese neza amerere mu bice bijya bitandukanye bigize isi. Ndabakunda cyane, nkomeje kubashimira, nkomeje gukora subscribe, comment and share. Muri kumbona se? Muri kumbona ko isutiye iri kugaragara hano? Kandi usutiye twamaze ariko twagiye we ko nakitubona. So uziko ubundi nayo uzi ikintu cy'isutiye nibuka buriya mu buzima busanzwe hari ukuntu nyine hari nk'umwenda wambara nuko nyine ngiye ari bisanzwe ariko hari umwenda wambara kuba wagaragaza isutiye hano ukaba ari ubuturage kubera ko nyine hari nk'umukenyero ushobora no kwambara cyangwa se uri nk'umugeni cyangwa iki ukabona nyine isutiye igaragara hano n'ibibi koresha iyo amazi cyangwa ukaba wakwambara gorje ariko muri iyi minsi ngiye gorje kuko nabyibushye bene mo hano ka gorje gafite ukuntu nyine kubera ko amabere yanjye atari manini cyane hari ukuntu gorje hano imfata cyane nyine iyanjye yakankwiriye irambana cyane kuko mfashe nini n'ubundi kwira mu mbavu wasanga hano imeze ngo bra. So twagiye rero nizere ko meze neza aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye. Ndabaramukije abarundi abarundikazi ndabakunda cyane aho muherereye ahantu ari hose mu bice bigize isi ni abantu babaherereye ahantu henshi batandukanye bitewe n'ubuzima. Ndabakunda rero buri muntu wese wakoze subscribe hano ajye yumva ko ni umugisha kuba mufite waza umva ngere numva babwire buriya niba hari ikintu cya mbere kinshimisha ni manwe wande uri kuvuga utari kuriya we bimeze bite wande uri kuvuga uta binayi bya wande uri kuvuga nyine umva kubonje isura y'ibiganiro byanjye wumve ko ushangwaye bizupe nta kindi narenzaho ni ukuri umujye rwose supportingamo azabazana Yesu azabazana abari kure mwese Yesu azabazana ubwo kure ni he ni abantu mutari gukora subscribe kandi rero subscribe ushobora gukora subscribe ku ma channel yose cyangwa se ugahitamo iyo ushaka ya hari n'umuntu uba wirebera ibiganiro adakunda gukora subscribe nta kintu urega bitwara njye igihe cyose nabaye nkora subscribe nta mayinite nigeze mbona bantwara n'iki gusa ahubwo wenda bigufasha kujya umenya ko ikiganiro cy'uwo muntu cyagiyeho ya bita gukubita aka notification. So rero uyu munsi natekereje kwiganirira namwe ntuje kubera ko ngiye kwivugira ku bintu bisanzwe n'ubundi by'urugo ariko cyane cyane ngiye kwiganiriza abadamu batwite muri iyi minsi n'ababyaye muri iyi minsi. Shanu ukuri mwumve ko muri ababyeyi beza mwumve ko muri ababyeyi umva Imana ibiri guha keya cyane kurusha abandi bantu umva ni ukuri reka mbabwire niba hari umuntu wubahwa wa mbere no mubyeyi utwite umva uzi ko kera narigena y'intwite njya muri bisi umva umutipe w'umuniga tifu nambaye ibiherena ikirike ubona uwo mutipe ubwo anaguca yaguhutaza please ndagusabye ndakubwiye ngo ngewe yarampagurukiye shanda umva numva ndishimye ndavuga ko mana siko bijya gutwita ari byiza n'umugisha ibintu n'uyu muhungu abonye ntabwo umva ariko namumenya narwo nayimuzi ariko buriya nabonaga ari umuniga nabonaga ahubwo nanamwegiye ahita abwira ati mere aca blag ariko nyine yarabyubashye umva n'inzego zose
n'ahantu hose ushobora kujya gusaba serivisi iyo babonye utwite sha niba witinza niwo bigiramo uruhare ndakumenyesha ko niba utwite ntugahagarara umwanya munini niba ugiye nko kuri banki ugenda usaba umuntu umubwira uti ngenda twite yaba itagaragara cyangwa ikigusa nawe n'uzabyitwaza atari yo ngo nuko umva ibyo ngibyo bari amanyanga ntago ari sawa ko wajya guca ku bantu uri kubeshya ngo gutya na gutyo yajya ubivuga ari ibintu by'ukuri ugenda usaba uwo muntu mwake serivisi umubwira uti ngiye mfite meze gutya ntukanavuge ngo ufite ikibazo ko utwite si ikibazo ahubwo ushobora kumbwira ati ko hari umugisha si Imana yampaye utanyemerera kuba nahagarara mwanyemera nkegera imbere yakwa tumugisha hari natamenyereye ngatumbwira ati nyine ufite umwana mu nda ufite umubebe mu nda ukagenda ugahagarara kuko ushobora guhagarara wanze gutanga ngo abantu cyangwa se wenda wo guhagarara uvuga uti aho kugira ngo abantu mujye kubwira uriya muntu gutya na gutya ugasanga wowe uri kwivuna ugasanga uhise ugira nk'iserero kikubita hasi ababyeyi batwite ntago uko uyu munsi waramutse ejo ari kuramuka ushobora no kuba ufite imbaraga umubiri wose buri gihe cyose cyangwa se ukaba wibwira ko ngo iyo utwite ngo ntago ujya ngo ntago ufite imbaraga nk'ubu nkange iyo ntwite mba ikintu ngira cya mbere uzabibona ngira inda barambwira nyine abana banjye bari barebana mu nda umva mba mfite inda igera nka hariya niyo mpamvu ubanza ibana no gusubirayo biragorana niyi ngiyi mba mfite mba nshimira imana ubundi nakabaye mba mfite inda igera nka hariya urumva kandi ikindi iyo wabyaye ukirekura n'inda iraza kubyibushye n'inda nyine ifite ukuntu yongera wananukana ikagendaho gato so rero ikintu nababwiraga nyine ku badamu mutwite ntago imbaraga ushobora kuba wari ufite imbaraga ku bana babiri wabyaye mbere wa gatatu niwe ufite imbaraga cyangwa se ukaba ufite imbaraga ukava mu rugo wumva ko ufite imbaraga ariko wowe ushobora guhagarara umwanya munini za mbaraga ntuze kumenya igihe zagendeye so rero jya ubikora atari uko ngo wagize isereri cyangwa icyo ubwo ubikore mbere y'igihe si byo ikindi nari ngiye kuvuga ku badamu batwite ngewe ntwite nagiraga ikintu bita umva ikirungurira nshuti yanjye nagize ikirungurira no ku mwana wa mbere nagize ikirungurira ku buryo wa kabiri nyine namwitwite nzi ko nyine ubwo ikirungurira kizanyica ngira ikirungurira ngaho ngo igikukuru ngaho ngo ibiki n'ibiki umva ndagenda ikirungurira cy'imbere ikirungurira sinarukaga naririraga nta kintu kimwe nyine ngewe muzima musanzwe n'undi ibintu ntakunda nyine ngo sinabikundaga ibintu byo kuvanga imvange ngo irimo ngo ibiki n'ibiki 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 oya ngiye nkunda ibiryo bidafite vitamine nicyo kibazo ngira ariko muri iyi minsi kuko ndi gukora regime ngomba kubyirengagiza hanyuma ikintu nari ndimo mbabwira ujye ujya kwa muganga buri kabazo kose ugize urumva nari ndimo mbabwira nyine urumva ikirungurira ugomba gufata inzira ukajya kwa muganga ukagenda ukaganiriza muganga ukamubwira ngo ese ko mfite ikirungurira nakora iki ku buryo nyine nawe utazajya ntago kirazira kujya upfa kugisha inama umuturanyi wawe cyangwa umuntu uwo ari we wese buriya mu by'ukuri abantu twese tuba turi abantu ubona n'umuturanyi wawe ni byiza gukundana nawe ariko ntago ubuze umuntu mw'imbere cyane si byo rero mbere y'uko usobanuza umuntu mbere y'uko uza kugira cyangwa se n'igihe ushobora gusobanuza umuturanyi wawe akagusobanurira ibintu azi wowe noneho byakugwa nabi ugasanga umwitwaye w'umwikomo ibyo bintu nabyo bijya bibaho rwose umuturanyi wawe kubwira ibyo yakoresheje wenda we bikamugwa neza wowe byakugwa nabi tuvuge nk'ubu ni urugero ngiye ntwite mama wanjye yampaye ibumba urumva hari umuntu w'ifamiye ngo wari warimuhaye ngo ibumba nyine ngo ni ryiza ngo ibiki n'ibiki urumva noneho urumva iyo twite no bwa mbere hari n'ibintu udasobanukiwe ngo nanjye kwa kuma numva akana kanjye gutya na gutya mba ndarinyweye nkajya barinkora nyine nkarinywa ngenda narikunda ahubwo numva ntanarinywa ariko ikintu cyabaye byaba ni nyine wishiramo nake kuva mumaze nk'iminsi nk'itatu nkajya numva umwana ntabwo ari gukina nk'uko yarasanzwe akina nkajya numva sinzi wambwiye mama ndamusarana nkayamubwira ni yehe ubona ibintu mwampaye buriya muntu wamenya ari ibiki birasa wamenya ari ibyo yampaye ngo ariko se ubwo urumva uriya kujya nabi yewe atagira nabi ibyo umva nyine ni urugero nari nguhaye ukwiye nyine gukora ikintu wowe ubwawe utazabangamiraho umuntu wakugiriye inama ku kintu
kandi wende cyaramufashije wowe kikakugwa nabi sibyo kabiri ya bintu bavuga ngo muraza kwihangana kano gasaku na kantu barimo warahonda arantu bari kubaka hari ukuntu umuntu akurangira wenda tuvuge uratwite agahita kuga hari abantu nyine ngo batajya bajya kubyara ngo badaciye kubavuzi akabaraje rero agukubisa ibyo bintu ngo by'abavuzi ngo ngo se umuntu aguze ubwenge ngo usko wasaze ngo hari umudamu w'ikigiye ngo abonye ngo ujye kubyara ngo adaciye ngo atagiye kwirogoza urumva nawe wabyumva ukitugira akantu k'amatsiko wayamatsiko ukagenda ikintu ngiye kukumenyesha rero mbere y'uko ugenda wabanje kujya kwa muganga wenda barakubwira ngo byananiranye ngiye nk'umuntu wenda nshobora kubwira wenda kuba yakoresha ubwo buryo n'umuntu wenda ubona byananiranye abantu bavuga ngo hari ukuntu babikora ngo bigakunda urumva ngo kuko ngo hari abantu bazinganye n'abantu ariko kwa muganga ibyo bintu barabyanga niyo ugiye kwa muganga bakakubwira ngo ukatajya kubwira ngo hari umuti ngo gutya naguye ati ibyo ni ibiki ariko hari abantu benshi utirengeje ko hari abantu benshi babikoresha bigakunda gusa inama nakugira ubanze ukurikirana umwana wawe kuva ku kwezi kwa mbere ukurikize inama zose muganga aguha niba arakubwiye ngo uzaga ku itariki 10 na zingahe gahunda yose waba ufite nta gahunda iruta umwana wawe no mu kazi nta kazi bimwe umuntu ruhushya uri yeranja ukagenda ukajya kwa muganga wayizo gahunda ugasubira mu kazi kawe sibyo ikindi abadamu mutwite niba ufite akazi ukawumva ufite imbaraga ntukitwaze kutwite ngo ureke gukora akazi ubwabyo bituma no kutagenda bituma ubyara nabi ugomba gukora siporo ikindi niyo mpamvu ababosi benshi mwari mu biscode ariyo mpamvu badakunda guha abadamu abakobwa cyangwa akazi abantu hari igihe usaba nk'akazi wenda wavuga kuri umudamu ugakeka ko umuntu akwimiye akazi kubera ko nguri umukobwa nguri umugore ngo atazagutereta ariko hari igihe abyanga kwa kazi ko abagore duhorana utuntu mana yanjye abana barwaye wasibye ntunasabye uruhushya rw'iminota nka 30 wasibye umwana umwe urumva harakana yagize arakoze yaragize mu gutwi gutya na gutya noneho njyayo ntushobora kujya kwa muganga ukiranja uwo munsi nabagwaye uruhushya ngo ejo uzajye mu kazi hari impushya nyine abadamu tujye tugera zinzitwazo tukazana inzitwazo ahantu zitari niyo mpamvu uzasanga benshi hari abantu benshi badakunda guha keretse nyine iyo ari umudamu wamaze y'igihe ariko hari abantu benshi badakunda guha abadamu akazi ibanga ni iyo yenda ari bibiye ni ukuri niyo mpamvu nta yindi kuko ntabwo ari nkwango hari abantu bajya gusaba akazi ngo bakwiyemo impeta ngo bakoze iki wapi iyo ugenda uri proud yawe wambaye impeta mu nawe wakaza akaguhe natago wakaguhe akakwime kuko ntabwo wajya ujya mu kazi utambaye impeta yawe kandi warasezeranye ujye kuburana n'umugabo wawe ujye guhangayika kandi uzira ko ngo nuko ari akazi oya akazi yari akabura kabona shiti yanjye rero niba utwite ukwiye kujya ujya kwa muganga ukagisha inama muganga mbere yo kugisha umuntu uwo ari wese inama ni byiza niba ufite mama wawe kumuganiriza ari ibyo abazi nk'ubu hari umukuzine wanjye mfite oya ni umwana mukuru wa mama ngeze kujya kubyara umwana wa mbere birashoboka ko wenda n'icyo kibazo ari kuzahura nacyo ariko agiye kubyara abwira umuntu baturanye ngo hari ibintu biri kuza mu by'ukuri niba ari isuha yari yamenetse ngo hari abantu isuha ku bantu batayizi ni ibintu biza ni ibintu bimeze nk'amazi bishyushye biza mbere y'uko umwana aza rero hari abantu ngo imeneka mbere hari n'uwo bisaba ko muganga ayimenera ariko agiye kubyara so rero kuko nkanjye ku mwana wa mbere yari imeniye ariko nageze kwa muganga n'ubundi bisaba byamfashe uwa kabiri kubera ko byagoranye babanje kuntera Theobald ni barayimeneye numva umwana wa kabiri yarandiye ahandi navuze ntiye hari ukuntu buri umwana akuryangiye umwana wa mbere yarandiye urumva abakobwa ngo bararyana kurusha abahungu niko njya mbyumva muze kuma muri comment umva nari nariteguye ko yandiye umva yarandiye ntabwo ushobora kumenya ukuntu usobanura igise kiraryana mwa bantu mwe kiraryana ku buryo noneho gishize iyo ubyaye ntitumenye ahantu kigiye tuvugutse uhita ubyibagirwa ku buryo niyo mpamvu najyaga nibaza impamvu umudamu abyara umwana umwe babiri batatu uhita ubyibagirwa nk'ubu ngubu nanjye mamaze kubyibagirwa ariko kiraryana we
ubanza ari ari niko kabanga imana yashize mu hitubyo yone naga ari ibintu urutekerezaho ari kwitekereje nyine eh kiragi.